Haya basiya nibisanzwe kuri YouTube channel yacu Yaramawani Aza Entertainment wani kuri ni wani konka twirebera agasobanuye Evode Ban babwira ngo iyi ni movie recap cyangwa se filime isobanura ukuntu filime iri buze kugenda ndaza kubata amafuru movies kuri ya YouTube channel yacu agasobanuye Rwanda.com cyangwa se Yaramawani Aza Entertainment gake bucece bahise Evode Ban ubanze mwumve amagambo mwitonzi mubanze mwumve filime ukuntu iteye nimuza gukunda ino documentaire munyandikira muri comment na follow mbere kutunikorera izi sizankuru mwumva zanyanca na baba bwa mbere turabanza twumve record y'umugabo witwa Dr Benjamin Price wavumbuye igitabo cy'abantu bapfuye cyase Book of the Dead Nyagasani yatangiye kuvuga ko muri nosi yacu hari indi myuka ibaho ko tutabasha gusobanukirwa indi myuka idasanzwe ituruka Ephiria utamya ngo ni ibiki gusa bavumbuye intwara yashoboka kuba yasubiza iyo mizimu ikayisubiza ikuzimu gusa ariko niyo mizimu niyo yaje irimo guhiga icyo kintu sasa igihe cye yari yaravumbuye abasha gusubiza iyo mizimu ikuzimu kabona nubwo uwo munsi ibintu byari bigiye guhinduka ibintu byari bigiye gusubira mu buryo ibintu bigahinduka gusa ariko ikintu cyari cyo bagikongera kikanababaza nuko umukarakiteri wa mbere witwa Joseph ariwe wabaye nka Veso cyangwa se ubucikiro bw'iryo daimoni bari bavumbuye hakunira filime witonze umusore kubera amashishi yiwe yaje gufungura gake bucece mu gace akuno bahise Evode Ban warabonye Evode Rise cyangwa se Evode gusa cyangwa se Evode to kill yingi nize kugutera ubwoba dore ikintu yavumbuye Nyagasani karabaye mama we hakuno amasegonda makeya aciyeho tugaruka hano mu kivu arabasore babiri witwa Leo n'undi musore hanga bita ngo ni Jared bari baje kuroba nk'abasore bose baje kurya ifi n'ifiriti ku kivu gake bucece do bakomeza guteka birira amafi n'abasore babiri Leo na Gerard hakuno bakomeza kugenda barya banaganira gusa mugenzi we umwe ari yari afite umukobwa uri kumutesha umutwe kuri telefone ngiye murabizi ibintu by'amaninja ntago njya mbyikoza ni yaje mita nirukanka reka gusa ngo yakomeje kumutesha umutwe kuri telefone shiriwe Emma mugenzi we bwaje gufata umwanzuro akamubwira ati mwana wagiye ufata iyo telefone ukayisiga mu modoka ko niba twaje hano kurya ifi n'ifiriti tutaba twaje mu bintu by'amatelefone mugenzi we ambwira ati uretse gato yambanze nitabeshera araje we Leo mbwata ariko iyo telefone wayiburiye ko twaje hano kwirira ifi n'ifiriti ibyo ngibyo urimo nibiki ndati uretse gato yanze njye kwitaba sheri ndaje gake bucece uriwe filime wite gake mu gace uyakiraho ngarimo kuroba huko horo sasa yatangiye sasa kwikwedura cyane agenda irakweduka uyu nguyu yarangije avuga ati uyu ni Leo wasigaye Jared aragenda nako mwihangane sorry Leo yaragiye Jared arasiga atangira gukurura n'ikintu abonye mu mazi mwihangane mbabwira ngo nsigaye mfite isoko ry'imbogo nayo ni yindi ndashi gake bucece dore ikintu yabonye iyi ni Evode Ban twitonze gake bucece nawe byamuteye ubwo bikintu yabonye kuko uhorira mushabukirwa hasi karabaye mama we Evode Ban ibazace iminsi akanya gatoya uwo muzimu ahise umufata zaho uko uzishyira mu ijosi utangira gukurura gake witonze umuzimu uramwifatiye umusore wacu hakuno Jared umuzimu aramwifashishije itangira gukurura gake ukomeje gukurura asaba ubufasha mugenzi we ariyo agarudira ingarabura Jared turashize uriwe filime witonze yamuhamagaye ahantu hose hamagara ngo Jared we guhindukira yamubonye hagati mu mazi mu mugezi hakuno ni Leo sasa arangije bidatinze yasije guta mugenzi we Jared remo mwakufasha ari mu mazi nta kindi yakoze yaje gutabara mugenzi we uriwe filime witonze akomeza gukurura mugenzi we hakuno Leo hakuno yaje gutabara Jared sinzi Jared hakuno bahise bamurya nk'ubufi nyabyo kureba isura yiwe yari yangiritse dore agasura nta mu DJ muzi usa gutya we DJ Rami ku gahuru
Leo is still trying to pull him out of the water. Leo yagerageje kumukura uko ashoboye gusa ariko n'undi amazi ari yamurenganya ingumbe babwira ngo iri muviri kapu. Ciao ciao, bye bye, duhurire ku gasobanirwa.com. Bye bye. Ciao ciao.